Mu gihe cyashize twagiye tuganira cyane ku bintu bivuga pH potential hydrogen. Icyo gihe tuvuga kuri pH twagiye tureba ibyiza byayo n'icyo ishobora kumarira umubiri, cyane cyane pH tubona mu biribwa, tukayibona no mu binyobwa. Ikindi nanone tukayibona no mu buryo twitwaye. Iyo mvuga mu buryo twitwaye ni uko kugira ibintu by'umubabaro cyangwa se by'agahinda kenshi nabyo bigwa nabi umubiri ku buryo bugira bituma hazamo aside nyinshi. Muri kano kanya nkaba ngira ngo turebere hamwe mu buryo burambuye pH iri mu biribwa, cyane cyane tubanze turebe n'intangiriro yabyo uko imeze, kugira ngo turusheho gusobanukirwa neza uko pH iba iteye n'ukuntu ishobora kugira impact nini ku mubiri wacu. Mu by'ukuri njyewe ubibapresenta mpagarariye River of Life Cleaner, iri baze hano Buruseli muri Anderlecht. Tukaba dukora icyo twibandaho cyane cyane ari ukureba ibiribwa byiza bifite pH nziza bigirira akamaro umubiri. Muri make rero reka tubanze turebe mbese pH ni iki. Mu magambo makeya nk'uko babivuga, pH bishaka kuvuga potentiel hydrogen. Potentiel hydrogen niyo irepresenta ariya nyuguti ebyiri pH. Icyo tubona ni uko iyi pH yaturutse, inkomoko yayo ni iy'umuntu w'umudanwa witwa Soren. Soren akaba yarayisobanuye, ari umuntu w'umuhanga mu bintu bya shimi, yarayivuze cyangwa se yarayivumbuye mu 1893. Mu gihe we yari kwikorera ibintu by'inzoga nibwo yavumbuye ibyayo, noneho arushaho kugenda ayiga mu buryo burambuye. Muri make rero nk'uko mubibona hano, pH ikaba ivariya cyangwa iboneka hagati kuri 0 kugeza kuri 14. Hano kuri 0 kugeza kuri 14 hagati nibyo bita neutre cyangwa se kutagira aho habogamiye, ni ukuvuga ntabwo hari aside cyangwa se ntabwo hari base. Noneho rero icyo ngira ngo nibandeho cyane ni hano, ngira ngo mpere hano haheruka nko kuri 14. pH yaho ikintu kimwe dushobora kubonaho gifite pH ya 14 ni calcium. Ni urugero, ubwo ni urugero, hari n'ibindi si ukuvuga ko ariyo yonyine. Noneho rero icyo gihe ni ukuvuga yo ibimeze nk'ibuye, ntabwo rwose ni ikintu gikomeye, mbega kiba gikomeye, niko nabivuga. Noneho ikindi naza hano kuri pH y'amaraso niyo nshaka kwibandaho, 7.35 kugeza kuri 7.45. Iyo ngiyo akaba ari pH y'amaraso. Warya, ikibazo ni warya neza warya nabi, umubiri uziyaranja ku buryo ya pH uzayigumana ya 7.35 kugeza kuri 7.45. Ariko rero iyo umuntu arya nabi, nyine umubiri ufite uburyo wiyaranja, umuntu akazabyishyura n'indwara nyinshi zitabarika, biturutse n'uko bitewe n'uko iyo pH y'amaraso agomba guhinduka. Umubiri ugomba kwiyaranja, ukakura ibivumbikisha ahandi mu magufa, mu mitsi, mu mutima n'ahandi hose, no ku bwonko. Ibyo bivumbikisho byose bikaza bikajya hariya ku maraso kugira ngo bikemure ikibazo cyo mu maraso. Ariko ho icyo gihe hasigarira aho ngaho. Iyo hasigariye aho ngaho rero, murumva ko hagira ingorane nyinshi n'indwara nyinshi zitabarika, nk'uko twagiye dukunda kubivuga mu biganiro twagiye tugirana. Ndavuga ku bo tumenyeranye, bamenyereye ibiganiro tugira. Ikindi rero nanone ni uko pH y'amaraso yije munsi, yije hano nko kuri 7.22, umuntu agira
indwara bita acidoze, iyo izamutse ikagera ku 8 agira indwara bita alkalose. Noneho rero runo ruhande ni uruhande nashaka kuvuga rurebana na pH yo hejuru itari nette. Noneho munsi ya 7 rero, munsi ya 7 uturemangingo mu gifaransa bita selile dufite pH ya 6.5, ubutaka bukagira pH ya 6.4, naho ahantu mu mubiri haboneka kanseri cyangwa se hari champignon cyangwa ibintu bimeze nk'ibimeme, niho aho hantu niho kuri 5.5 niho kanseri iboneka. Naho umuntu ashobora gusanga afite ibintu by'ibimeme bya champignon byinshi mu mubiri, kuko champignon iyo zimaze gukabya zimaze kuba nyinshi cyane zishobora gutera kanseri, uretse ko hari n'ibindi byinshi cyane umuntu adashobora kwirimita kuri ibi ngibi cyangwa se kuvuga ibi ngibi gutya gusa ngo uvuge ngo resume iyo ngiyo, ariko hari n'ibindi byinshi bishobora gutuma kanseri iboneka cyangwa se umuntu agira ikibazo cya kanseri, uretse ko imirire mibi nayo ishobora gutuma umubiri uba acide, wamara kuba acide ugatera izo ngorane. Iyo tugeze kuri kabiri naho ni kuri coca ifite pH ya 2 ariyo ari acide mbi cyane. Muri make rero ahangaha akaba ari ibintu birebana na pH naregira ngo tuvugeho gatoya, turebe na ziriya ngero zayo uko ziteye. Noneho nkaba ngira ngo nanone turebe muri makeya symptome cyangwa se ibintu bigaragaza umuntu ufite acide nyinshi mu mubiri. Mbese umuntu ufite acide nyinshi mu mubiri aba ameze ate? Mu by'ukuri ibi mbabwira ntabwo ari ibyanjye nabikuye mu gitabo cya Theodore kivuga ngo alkalize or die. Avuga yuko akine byinshi, amagambo menshi ari mu Cyongereza, ariko murabona ko ya akine ni indwara z'uruhu. Noneho avuga ati ufite ikibazo cya akine aho ngaho ni ikibazo bitewe n'uko umuntu afite acide nyinshi mu mubiri. Nk'uko mubibona aha ngaha ni kuri symptome za mbere z'ibanze, ni symptome za mbere rwose mu gihe twavuga ko byoroshye. Ikindi ni uko atubwira yuko cya kabiri avuga ko haboneka ikintu cya agitation, ni ukuvuga asanga umuntu ntatuje. Ikindi cya gatatu ni ukugira uburibwe mu mitsi, ni ukuvuga douleur musculaire. Icya kane ni ukurangwa n'intoki cyangwa se ibirenge bikonje cyane. Icya gatanu ni ukugira kuzungurura cyangwa kuzungurira cyangwa kugira bira bita vertige ukaba watemba. Icya gatandatu no byo bita kugira energy nkeya, ukumva nta mbaraga ufite. Karindwi ni ukuribwa aho karindwi hano ni ukuvuga douleur muri articulation, mbega ahantu amagufa cyangwa se ahantu umuntu nko mu nkokora, mu mavi, ibintu nk'ibyo ngibyo. 8 ni kugira allergie z'ubwoko bwose zitabarika, mbega allergie nazo zituruka kuri acidite nyinshi mu mubiri. 9 ni ukugira sensibilité chimique, hariya mu Cyongereza bavuga ngo chemical sensitivities to odors and gas, heat, mbega ni kugira sensibilité cyangwa se kutihanganira za oderi za gaze cyangwa se ibintu by'ubushyuhe, ibintu nk'ibyo ngibyo. 10 ni ukugira hyperactivity, kuba hyperactive, mbega ugasanga rimwe na rimwe hari nk'abana cyane cyane usanga bari hyperactive, basa n'abakubagana cyane, bafite ubukubaganyi bukabije. Icya 11 nibyo bita ngo panic attack cyangwa se kugira ibintu bya panic. 12 navuga nko ku badamu bajya mu mihango, ni ukugira ibintu bimeze nka cramp cyangwa se ibintu navuga nk'imbwa ngo cramp menstruelle, mu gihe mbere yuko bajya mu mihango bakaba no basa naho rwose harimo ikintu gisa no kuribwa. Noneho
13 ni ukugisa no kugira ibintu bimeze nk'agahinda. 14 kutagira ubushake bw'imibonano ku bashakanye. 15 ni ukutumva ukagira ibintu bya baronoma, ukumva usa naho uri kugenda iba nini bitewe n'iyenda n'ibyo bintu bya site nyine biri mu mubiri. Naho 16 ni ibintu bya brûlure d'estomac, ukumva mbega wagira ngo ufite nk'ikintu cya acide nyinshi mu mubiri. 17 ni ibya diarrhée. Kugomera ni 18, ni ukuvuga constipation, kugira irine cyangwa se inkari zishyushye wumva wihagarika zigutwika. Ibyo ngibyo nabyo ni imwe muri za sinye mu bimenyetso. Noneho 20 ni uko izo nkari n'ubu noneho zinuka. 21 ni ukugira ugira uburibwe ukarwara umutwe utarangira, bisa naho umutwe uhoraho. 21 ni ukugira 22 ni kugira ikiriya bita ngo rapid panting breath. Mu by'ukuri ni ibintu byo guhumeka nabi, kudahumeka neza. Noneho 23 ni umutima udatera neza, ibirango bya acceleration du rythme cardiaque. 24 ni umutima utera mu buryo buri irregulier udatera neza. Noneho 25 ni ibyo bita ngo white coat tongue, ni ukuvuga ururimi mbega usanga rwuzuyeho ibintu by'umweru, aho kugira ngo rube rufite ibara ry'iroze, aho ugasanga hariho ibintu by'umweru. 26 ni kucika intege, ukumva mu gitondo rwose udashaka no kubyuka, wakwigumira mu biro ukaba wabuheramo. Nicyo ni kimwe nazo ni ikimenyetso cya acide nyinshi. 27 ni ukugira mucus cyangwa se ibintu bya mucus byenda kumera nk'ibimwira byinshi, bizana ibintu bya congestion. Hari congestion rimwe na rimwe ziboneka mu bihaha, congestion ziba no mu mazuru n'ahandi hose, ibintu bimeze bijya kumera nk'ibyo bintu by'ibimwira bikabije byinshi. Noneho 28 ni kugira ibyo bita ngo goût métallique dans la bouche, mbega mu kanwa ukumva utumva neza cyangwa se uburyohe bw'ibintu. Iyo ni za symptome z'ibanze. Izindi za symptome zikomeye za kabiri nizo tuzakurikizaho mu gihe kizakurikira, kugira ngo turusheho kumenya ibindi bimenyetso byerekana ko umuntu afite acide nyinshi mu mubiri. Muri make ni ibyo nagira ngo ndangirizeho. Mukomeze kugira ibihe byiza, naho gutaha muri kiganiro kindi kizakurikiraho. Bye bye.